wabahamagaye hano na gerezo irabize iravuga ngo abagabo bafite ubwenge buvuye ku mana ni mwebwe kandi kugira ngo muze gushigikira urusengero bari abatipe bararusenye kuko ubwenge bafite subwe ijuru n'ubwa satani bonye umugabo w'imfuranga ijuru nuko data reka ngo hobe azanye kashi abana baba bazavuga ubutumwa baririmbe nk'amatari nimukome ari imana amashyi uno mugabo kashi eno kashi abaganda tuvuga ngo eno kashi idorari nziza zishakana n'icuya ushatse kurutunga neza ukirinda icuya imana izaguheza abahungu aba bavuga ije nduru ngo ayiwe ayiwe gute ntimushaka kubyara yoho murashaka abayinde bakomeze bajana utuzi kuzageza impande ivuze imana iguha umugisha uzibyara abahungu rata isi iyo ikwigishije iragupasa neza ikakugorora ikaguhondahonda ikagucuguta ikakunyukanyuka nta muhanga w'isi muzeba bavuze ngo uriyenje imana ishimwe isi ndawitinye Isaya amayinjira kwa dokiteri kandi azavura umuntu ikamuhondahonda akama kuwazeleme iye byinshi mu kiganza kiwe yehe harimo ibyiza gusa bimeze tute harimo tugejeje hano twese abazi ko ari imana yabikoze bayikomere amashi menshi cyane harimo ibyiza gusa nimeze z'umutima turashimira umushumba wa hano pamoja na baraza yake yote badamu babo n'abana banyu nshimiye abareverendi bose bari hano hamwe n'abadamu banyu n'abana banyu turashimira inzego za gavumenti zoba ziraho zose imana ya iburahimu yabazanye hano n'ukuri ibagirire neza n'ukuri ndimba zacu Nizo ishizeho imibere yanjye niyo ikoreye ariko twebwe twategereje yuko yakubiswe n'imana kandi yasize inzara yakubiswe n'imana Dushimiye Reverend Itorero rya Guerzo Desa amadamu wawe nabo mukora na mwese mu nzego z'itorero gutekereza ijuru n'amatayi aba babaye mwese mwembi wabwire Yesu ntayo arimo
abitumi habe nubundi umunsi Yesu yagendaga abantu bose ndiyabatumi ariko kubera kuko network ari ku buzima bwe bitumije uri komeza kubagirira neza namwe mwese muri aha turabishimye cyane nitugera kwa data aho yadutanguriye tuzana data Tuzayimaze nitwa Matayo Tamahisi Muhoze Mutamu numwe agira umugisha fite nabana barindwi Revera amaze kubivuga sinari nzi byishimo y'umuzo ariko nukuru kwima ni mukugenda nkumva ndi mu kirere wabyumva so utaramubona oyaye kubera kubakungura kandi iki giterane gifite intego yo kugira ngo duhimbase kumva ijambo dutange n'ifaranga nimba batara ari kubwiye je barabimbwiye none niwumva nkubwiye ngo dutange ifaranga uvuduke turi kuri topic ivuga ngo uri umugisha ndamukiriza umuntu umuntu umwisharane umubwire ngo uri umugisha kuva kuvesha nanone mu gitondo twaganiriye imigisha ibiri hasigaye itatu kuko navuze ko ari imigisha itanu uwa mbere navuze ko ari umugisha w'agakiza uwa kabiri ni umugisha guhabwa izina n'Imana uwa gatatu niwo tugiye guheraho ni umugisha guhabwa ubwenge n'Imana wa kane ni umugisha wa kumvira Uwiteka hanyuma nawe akaguhirikira kubyiwe akabiguha wa gatanu ni umwuka wera amen turambure bibiri igitabo cy'abami ba mbere abami ba mbere kandi umuntu uzi gusoma arahaguruka bamuhe microphone adusomere neza ibice bitatu n'umurongo wa gatatu n'uwa kane n'uwa gatanu uri busoma simbe asome n'uwa cumi na kabiri ari wahabonye ngo asome kumwese ndi mwize fata microphone abami ba mbere ibice bitatu murongo wa gatatu yego umanuka ugere ku wa gatanu simbe usome wa cumi na kabiri abami ba mbere ibice bitatu murongo wa gatatu haravuze ngo Salomo yakundaga Uwiteka yakundaga Uwiteka akagendera mu mategeko ye yose akagendera mu mategeko ye ya se Dawudi sukuma kandi yashaga atamba ibitambo yashaga atamba ibitambo akosereza imibavu musengero zo kunonga zo kukanunga zo kutunonga isukuma dusimbuke kangahe 12 12 haravuze ngo nuko kugiriye uko usabye kugiriye uko usabye dore nguhaye umutima w'ubwenge nguhaye umutima w'ubwenge ushishutse ushishutse mubakundagirije mubakubanshirije mubakubanshirije cyangwa mubazakukurikira aho nta uzahwana nawe nuko urarangije amen walidumu wa maombi
Iyo ababyeyi batakwigishije ubwa kabiri wigishwa n'isi. Isi iyikwigishije iragupasa neza ikakugoro kaguhonda hona ikagucuguta ikakunyukanyuka. Nta muhanga w'isi muzee bavuze ngo uriye njene Imana ishimwe. Isi ndawitinya. Isaya yinjira kwa dokter kandi azavura umuntu ikamuhonda honda akama kuwa zeleme cya gatatu kitwigisha ni ishuri. Amen. Icya kane ni umwuka wera. Nimumva amato mbaheza ubutunzi nindangiza tutange ifara. Amen. Hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo bwenge arahamagara mu mpinga z'imisozi abaswa n'abati ndi mwese ni muze abubaye Imana kugira ngo mubeho. Oho abubaye Imana kugira ngo mubeho. Icyambere buraboni. Amen. Icyakabiri bugirirwa ina. Icyagatatu ukora ibyiza. Wabahamagaye hano na gerezo irabize. Iravuga ngo abagabo bafite ubwenge buvuye ku Mana ni mwebwe. Kandi kugira ngo muze gushigikira urusengero bari abatipe bararusenye kuko ubwenge bafite si ubw'ijuru n'ubwa Satani. Mumumenye mumwiyeke. Uyo Satani yokaranga munayaga ashahireka nabuna kitula besha nakutanya mpemere mutakowe agatereya nimusamure. Haleluya haleluya jama hey ariko ngo bitegereze imbaga y'abatuye isi baravuga ngo gisenye irimo abagabo batunze ubwenge bw'ijuru. None gakuba washi ndamukiriza umuntu umwicaranye umubwire ngo ayo ufite yose uyasige hano. Ubimenya niko muzima kibisama hora ndashira Yeah.
amagambo abanyabwenge bafite iki bafite ibikorwa nimba ushaka isi kwizagushaka ikanaguhamagara ikakubwira ngo ubumutera nkunga nibikorwa nushaka kuba uri muremure uri insobe ukaba uri umudoktori utagira ibikorwa uzasigarira kwizina kanyihasha abana barapfuye umunyabwenge akenerwa n'umuryango nawe ubwiwe bumuha agaciro umunyabwenge agakenerwa n'igihugu umunyabwenge agakenerwa n'isi umunsi uzabura ubwenge uzabura igipfu imana ishimwe ko abahamagaye mwese muri hano nimugera muri abamwe ndi mwayazamuye uko se uko ntimwumvise nimugera muri amen none uko mwari muri inziki abandi kubaragera gutya ayi data we ndamukiriza umuntu aho ngaho umubwira ngo niwe munyabwenge ijuru ryahaye ubwenge niwe munyabwenge ijuru ryahaye ubwenge sha iba ngukora ku gisirimba ubwenge buba mu bwenge cyose umuntu yayakora ibikorwa biturutse ku bwenge basa kwita kuri umugabo ari kugaragaza ibikorwa apana un jour deux jours trois jours une semaine un mois deux mois ugaragaza iki ibikorwa nugaragaza ibikorwa uzaba utunze ubwenge bw'ijuru ariko nutabigaragaza ngo muraho se ngo murakomeye yango nariko nihuta ariko nutunga ubwenge bufite ibikorwa uzahura n'umunyabwenge akubwira ati nimba byashoboka narimo nifuza ngo uzampe umwanya tuganire bakubwire ngo ubahe umwanya muganire kuki binjirire entre ni iyihe na soroti basohoka ni wawe ni iyihe umunsi uzabona abantu baguha invitation bakakubwira ngo ngwino mu gikorwa uzamenye ko utunze ubwenge bw'ijuru nubona batumira abana ntibagutumire uje mu butayu uje gusenga ubwira imana ngo mana tabarakiri kare mpeze ubwenge bw'ijuru ngiye gutanga halero gira komeza tuzamanuke dutange ifaranga nimusamure ibiganza amen haleluya imana iramubwira ati dawudi ndabizi ko wakoze umushinga mwiza wo kubaka urusengero ariko wamenye amaraso ariko bazagukomokamo n'ibitonde amategeko yanjye nzabana nabo kandi mu byo bazatekereza nzabashigikira ibitekerezo byiza nta muntu uzubivangira habe na satani yageze ngo abivangire ntazabona inzira ndagutangarije vuduka mu gutekereza neza mu gukora plan mu gukora ibikorwa nihagera n'ukuvangira mu rwego rw'abadayimoni abasenga bazagufasha mu rwego rujanye na serivisi zindi leta izagufasha kuko leta ntikunda umuntu ufite ibitekerezo bizima n'ibikorwa bizima ko agomba kuvangira bahaye ubwenge mutarira gusa turatanga amafaranga aje kusa sama fashwa n'ibintu bitatu ishamba rya mbere ngo amenya inshuti za sadawudi none gerezo ntazi ni inshuti ze ni mwebwe kandi mu nshuti za dawudi harimo umugabo witwaga hiramu w'itiro wari ufite ibiti n'amabuye ngo akaba n'umukire ndasenga uyu mugoroba w'uyu munsi wa none umenye kuko ari wowe hiramu gerezo yahamagaye amen amen ndanezerewe cyane nimuzamure ibiganza ishamba rya kabiri yishyira mu mateka ya se ngo acukumbura muri bibliotheque asanga isi yaragize umushinga wo kubakira imana yamavuga ngo ndafatira hano nyine nshya nturangara ndi mu kazi cyane aba
babyeyi banyu murabe ibyo bakoze mwishyira no muri biblioteke muzasanga hari ibintu batujuje ni mwaga abagabo bakujujuza data yari umuririmbyi ariko nta ndirimbo yasohoye ubu ko ndazisohoye mama mama Neema Teresa yari umuririmbyi ukomeye ntiyigeze yinjira muri studio ariko n'ubu nzajya i Kigali gusohora mfite zirindwi ubu nyine ngiye gusohora hanyuma nziheze isi ikomeze ive mu bunebwe bataramye bamenye kirisito impanda nivuga tuzahurireyo bavuge ngo nawe waserutse mbabwire ati nureka guseruka gute kandi naratuze ubwenge bw'ijuru mwimbiyeni bwana anastahili heshima mwimbiyeni bwana kandi ntuzi ubwenge bw'ijuru ngaho uzaceceke icya gatatu cya saro cyanejeje ngo afungura password ngo akora resherishi ngo amenye aho baza bagenda gutangira amaturo ngo yamaze amuka igebeyo kandi ngo azamuke azamuka afite intego imwe namba tu azamuka afite amaturo igihumbi naho wowe barimo kwinjira kuva ku wa gatatu materaniro hano dutanga ituro kandi tugeze ngo tukwibutse amateka yawe wigeze kwirugwa mu mufuka wo ndarufaranga ufite urasha urarugu uhamagara mugenzi uramubwira kewe ukundi wogera na bitanu arakubwira mu inzira njyibwira umugenzi ariko ubu nyine ikofi yawe zirimo no kuri akawunti zirimo ndetse ufite za konti zitatu iz'amadolari iz'amanyarwanda n'iz'amahera niko imana itakoze niko itadukoreye niko itaduhinduriye ngo arangize kuyatanga gutya ntiyaramije imana ntiyasirimbye yama yinjira muri verbe dormi ariryamye reka mbabwire ikiza kinyeganyeza imana mureke ndamutse uyu muhungu sinzi ko menya ahantu yambusha niba nkukura kuri sentenesi sikuyiyoni ya shangwe nakuraha wa minisi wa takapo kuzishwa bakonjote batavikwa n'ibirinda isi yo na mili ya makonje waruka kama ndama mazizimbi ulema utaka kuyesha ndamukiriza mugenzi wawe umubwire ngo wazamuka nyike nyike wazamuka umumbarisa gusa wazamuka nyike muzehe harasetse muzehe uko usetse nta muntu udaseka sikuyiyoni ya shamba amabubu watogeya vizuri haleluya siku hiyo ni ya shangwe kwa mabubu watogeya vizuri haleluya watamusifu Bwana Yesu kwa vinywa vyao watafurahi kuimba na malaika watamusifu Bwana Yesu, wa vinywa vyao
watafurahi kuimba na malaika. Natanga haleluya sibiri. Ni musaba muri biganza bakigira amaboko yombi muyahetse. Haleluya! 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 Hey alala sakala pa! Isaoma! Mararyama! Imana niyo yonyine yashira mu kangura. Iyo turi imana, uza wiryamira gusa. Udupe potros ituro rizari bikibambaza rigakubita rigakubita abasimu kibabona ho nishi abasimu bazabahunga abasimu bagahunga abasimu bagahunga abasimu bagahunga kugiki kugituro gusa ituro rizari rukana urupfu urupfu rukimu rugahunga rugahagara Hezekia urwandi koroshite rutumwe na serikare warandika ravuga ngo imana yawe namwe ndabahotora mwese mbahanga yamazamuka amenya address aho tuza kuja kubwira imana ibaso ararambura urwandiko ravuga ngo introduction yavuze ngo imana chapitre 2 yavuze ngo wewe trois n'abanyisiraheli bose turapfuye none uri mu ijo umva ya magambo age kuturemba iyo mwana azaba umuyumbe nimugera haleluya haleluya imana ikora kuri Isaya iramubwira ngo Isaya ugende ubwire Hezekia ngo yitonde atuze umutima nibutse amaturo yakoze yubatse urusenge agarura kuramya no guhimbaza afashe ipfumbi n'abafakazi ahemba leta abasirikare bose bandi bose kuramuri leta arabahemba abwira imana ngo mana dore uyu muti ukundi yihusa taratanze nituro kandi kigori cyo muri sanskuru yatanze imana namubwira ngo ukumwumvise ntuzasubira kumubona ntangaje uyu mugoroba ituro uri burekure hejuru yo kubakira urura rusengero ndakurahiri rizakurwanira kugeza mu buvivi timukomye n'amashi nabwiye abantu mu gitondo hari abantu batatu bakomeye n'umuntu ufite ubwenge n'umuntu wabyaye ufite abantu cya gatatu izi ibindi n'ubona umuntu akurusha ubwenge uzamuba ukabona umuntu yarabusha abahungu icumi n'abakobwa batatu ukababona bakinjira mu nzu ya runaka gutya bakinjira mu mugoroba gutya bwaca umukwa akaza umwe akamujana bakajana n'abakobwa abahungu nabo bakazana bakazana yawe uzaza ubaramutse witonze agasirimba sha agasirimba Quality, karkima ni musamu rikasa haleluya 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 kweli ilala sange ubwenge ukurusha abantu ukurusha amafaranga ni karam frere wawe uzamuba fite barindwi umwe akora muri banki yitwa pendese n'ubwenge urekaga gusomesha umwana wawe umukobwa ngo muri iki kijana ngo bazaza muri iki kinyejana bamutware gusa umutware kuki utatwandika nibarwa bazamureka ngaho kandi yitwa Murekatete kandi ari inzobe bamureka aho ngaho ariko ni umwigisha mu gitondo kimakaramya imana akahimbaza bazamutora mu gitondo pana mu mugoroba baza n'umunani bagukwe ntangaje uyu mugoroba w'uyu munsi wa none ni mutunga ubwenge bw'ijuru amen Tumia akili yako vizuri. Hujua linalokupasa. Shetani ashepe. Utamani. Utama. Kipange kesho sawa. Macho. Macho ya kumbe. Atuma kumbe kwa kambe. Sima maki. Yato. Jipange sawa. Macho ya. Macho. Macho ya kumbe. Atuma kumbe kwa kambe. Macho yako, macho yako, macho yako, macho yako,
umuntu atangira gukora mu mufuko wiwe bikurikiranye nuko ashobora dutanga ifara nimuzamure ibiganza semwe mwababye mwe ku mutamu bizamuri imana yarabahaye nabana tuzwa ari abandi bagumbije ukabona numugabo utaragukubita nurushi ntiwibuka mwari muturanye muhana ko wagaza babasagura mukabwibwe gutya macho yakombele atuwa kumisa ngere simama kiume Yaba kuri gatanu ni ikinyarwanda no ku murongo w'icyenda abami ba mbere ngo Imana iheza Salomo ngo kugeza abantu bose baturutse iburasirazuba n'iburengerazuba iburyo n'ibumoso mu majepfo mu majaruguru ngo baza kureba nde Salomo Imana ni uguheza ubwenge bw'ijuru ntibazaza ari imbogo bazaza batumwa n'ubutunzi bafite n'ibikorwa bafite n'inka bafite na gaju bafite n'ihene nimutunge ubwenge bw'iki bw'ijuru amen macho yakombe atuwe kumisa ngere simama kiume arabasi mpande zose macho macho yakombe atuwe kumisa ngere simama kiume Ndugu tukumbuke siku zanu watu walivyo kuwa wakiwa wengine walivyo kuwa wakiwa dunia yaisha kweli Yesu fite zose bibiri ravuga ngo ibyo ntunze naje ubwanje nibyande munda mukiza umubwire ngo ntabwo ari zawe zifite nyirazo Urusha Kadafi wageraga igitoro ariko umusumu bari abatipe baramukubita gutya bama bahigana abahungu barabarangiza Mobutu Sese Seko Kuku Ngbeni wa Zabang Marshal Sukisa indebe ziwe izahabu ibitanu izahabu enshu badorite abantu umunani baramushora ndamukiriza umuntu umubwire ngo ziza niza uhakirika shinga ngora zamuka gera ku kuri hiramu aramubwira ngo namenye kuko mwishibanye na data none project ite nukuba ku rusengero ye mutogira imbabazi bari abatipe n'abadafite ubwenge bw'ijuru satani yarabavangiye mu mutwe basenya urusengero umuntu asenya urusengero umuntu azamapfa wenyine hagaze gutya kamapfa hagaze sintinze muri byo ndashaka kuvuga kandi kawundi muntu gerezo yizeye nkamu kana wundi muntu ufite imbaraga zikomeye nkamu bahiramu bari muno ni mwebe yanongore yarambwira ngo bamaze kugiraho bagera narahaciye mvuye ukavu mwivuga butumwa ndahaca bandihira kari yakandu kaza kihuta amasaha atatu kabugeze hari kasi niko kambi indege na kari gati kaza kagera umuntu utaragendera mu ndege ntugafuta aragendera mu ndege nimba hari ikintu ciza kwisi uza winjira gutyo ugasa ngo waje mwishu akindege nizizi kandi wica mukanya gatoyi ukabona hajuje akababwira ngo nimufunge imikanda
akavuga ibirometre mu gihe mu kandi kandi ukabona bazanye frigo harimo za Jesus ariko imana ndakwitatugire nimureke tso dukorera imana nukuri ku imana jewe navukiye mu bibogo mu bibogo bugiriya mu bivumo niho navukiye nabwira abantu mu gitondo ngo nigeze kwambara ipata rimwe imwe gutyo ipata inkazi maze kunyagwa nabari abatipe nabo batagira umutima wose ngo ndagize rwaruhe kandi kurwara urugari warakuza umwe amata n'icyago gikomeye ariko ijuru rirantabara rintunga ubwiza bwa n'ubu nanje yashize mu bagabo reka nkubwire ubwenge bw'ijuru urangwa n'ibikorwa amen we kayani makuru ngifite menshi reka dutange ifara muri byo bihumbi bine by'idora nimwe abagabo gerezo yabonye nimwe ba Salomo nimwe ba Hiramu wote ngo wagufasha bene data ngo baramirise imana mu rusengero imvura ireke kubanyagira wabugirira umugabo umwe twakoresheje fundraising ndimo kuba ku rusengero design nziza kandi ko ndakoresha ibyitwa gypsum ziva muri Dubai nubu none niho twakoretse udufaranga twari dusigaye umwaka utaha nzashiramo online tuwogenda mu banyabwenge gutahura igipfu zaje muri force kwa isi yose kankurikirana natahi wanje gasa n'umuntu wagiye mu kizibu none negere abanyabwenge naje nibyo shaka kuzana none amakuru ndagiye kure yeme mureke dutanga ifaranga kandi abagabo barahangana abadamu barahanga ukuntu nababonye mwese n'uduhanga twaje turase ifaranga ibihumbi bine by'idolari umugabo umwe yovuga ngo mureke umugabo witwa basobose wabagorora n'umugabo nifura yageze muri methodiste libre ndabivuze waranga ngo bafite fundraising ya miliyoni zitatu basobose aravuga ngo zingahe miliyoni zitatu arababwira ngo abandi bose ndi mutanga nimumbeze mobile money yamakora kuri telefone azishugunyamo kandi mu bintu bitaza bigora ni code gusa iyo zimanuye zizazamaze itika dutanga ifaranga noza kukubwira ngo ijana idolari ijana cyangwa ibihumbi ijana wateguye miliyoni uteza microphone hano kandi yimpe ndafata zibiri inzi kwiruka naragiye inka nigeze guhiga aho uri hose ndahagera uwa mbere ni data idolari ijana wewe n'abana bawe abagukomokamo bose batunga ubwenge bw'iki bw'ijuru idolari mirongo itanu uri umugabo pima yesu ashimwe ahimbazwe cyane ntibyari ngombwa kuvuga ariko mvuga utujambo tubiri irya mbere gerezo turayizi ni inshuti zacu icya kabiri abayobozi bayo turabazi ni inshuti zacu icya gatatu ntidukora kubera amarangamutima kambabwire abakristo bakiri bato nibo bakorera ku marangamutima ariko dukorere ku cyo twatekereje ku mwisho w'ukwezi kwa mbere umuryango wanjye tuzatanga idolari ijana moto ni wowe Hiramu ni wowe Salomo kangura mbonye umugabo w'imfura ngaha hejuru nuko reka ngo uhobe azanye ikashi abana baba bazavuga ubutumwa baririmbe nk'amatari nimukomere imana amashimwe cyane uri umugabo kashi eno kashi abaganda tuvuga ngo eno kashi idorari nziza zishakana n'icuya ushatse kurutunga neza ukirinda icuya nuko mubyeyi wacu uyu mama twabanye numva munezerwa wese nkabije niko bimeze biragaragara idolari mirongo itanu nuko mubyeyi kazi za roho zibarikiwe kazi za roho ibihumbi mirongo itanu ibihumbi mirongo itanu
reka ngo ukuboko ngo ukuboko uzabushara impanga mana hari kibazo se ninde ni wowe umunyamari wishu amadorari jana amadorari jana shuti yanje cha dorari 50 nuko da kimwe ngo uhagarara nuko ngo wanaririmbye neza urumwa urumwa idorari jana idorari jana ukwari simana kasubira hano bitegere mwese neza kandi uzutanga ifaranga wamuherekaho icyifuzo uvuge ngo iri dorari jana dushyizeho iki cyifuzo nutanga herekaho icyifuzo niwongera herekaho ninde wundi toto pasiteri revera umvira abagabo b'imana imifuka icumi ya sima imifuka icumi ya sima seme jenje mutitari hano semaho ntaho hari ntaho urashika ntarashika reka ndinde iminota ine natinde ndazitanga turaziranye n'umugabo mu bagabo waza nopfa kuba umuntu ndazi keto kanerekere mu ba mama abonye ba mama hano bazatanga ifaranga korere rurema ngo bagapfa kushezi ibintu bitu binare n'abataka biruhira bingiba mwita ngara mbyaha bana yubakire ko twe turi bo kurenga kengere abinyubo mukakulanwa bangalo sisi konabo bangi bahano ariko umuryango wakorara abarinzi dorari 70 dorari 70 umusoro wisha karin sabine ya sante jeni uko baba yangu bwana sifiwe ayitiwe pagaze hano ku bintu bibiri amen sinari mfite programme yo kwinjira hano pe sabye madame kuza hano kubera yuko niwe watumye inza ya insiste kuva mu gitondo ara insista tuvuye ku rusengero ara insista mvuye ku rusengero ndanga uko niko kuri amen ariko ndamushimira yuko yagize uko ashoboye kugira ngo inze hano mu rusengero imana ishimwe cyane ukomere imana amashimeshi ndashimira pasteri ndagukunda cyane ndagukunda pe kandi twagize umugisha kuva mu gitondo none n'ubu ngubu tukugiyeho umugisha narindushe nagize voyage cyane numva ndushe ariko uno munsi wa none warane mvite ariko sinabyiyumvamo uraswa kandi urane mvita none tuvuye mu rusengero madame ara insista mu gitondo aswa kandi ara insista none imana ibaheza umugisha amen ndamayiza urabyibuka waje muri biro yanje wayisotse munezerewe ejo mu gitondo ndakwemvise abazi ahangaye igisenyi uzafate petit déjeuner kubera yuko watubwiye ijambo ryiza kandi ijambo ryo kubaka urusengero ni ijambo rikomeye cyane imana iguheze umugisha umuntu umufite ejo mu gitondo na pasteri muzaze nzabaheza petit déjeuner iyo ngiyo ntiri muri ibyo duha tuvuga mukomere imana amashimeshi ntabarambiye cyane reka mbeze madame ikiri ku mutima yavuze mu gitondo agaswa kandi aka insista ari cyo avuga simuvugiramo iwe wenyine haleluya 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 haleluya
ndavuga ku giti cyanjye ariko nari nzi ngo aravuga ngo nka famiye yiwe turatangangana ariko ku giti cyanjye nje nzatanga 100 dollars sawa merci beaucoup madame arakoze cyane azotanga 100 dollars jewe ku giti cyanjye twarababaye cyane No. Ntabwo nshakurira mu bagore n'abana ntibishoboka. Ibyo ngivyo namwe murabizi. Ariko twarababaye. Twarababaye. Urusengero ruri harundi twarakoze n'ubundi turacyakora ariko urusengero nago tuzokora. Icyo mbiye itorero n'abasore. Itugomba gusirimba gusa. Tugomba guhaguruka tugakora kugira ngo dushake ifaranga amen umuntu umwe twari hanze aravuga ngo havuye imana ni ifaranga havuye imana ni ifaranga ifaranga turazikeneye mu buryo bwose nico gitume tugomba guhaguruka tugakora tugashaka ifaranga ntajanye birebire yuko abantu benshi bavuga nanje nzatanga amadolare 250 Kasi saro zibarikiwe Kasi saro go dai Mimi nabarikiwa wewe wabarikiwa sote tobarikiwa Ibihumbi bine by'idolari ndibiragera ayo makuru mu yamenye reka ndebe hano sister hano sister sister Hallelujah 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 Arya Nehemia yababajwe no kubaka iki Rusenzo y'Imana na Yerusalemu Narwo bari bararusenya ariko Natwe bitubabaze Mbere yo kugira ngo ntange uyu mama nahaguruke Uyu mama nye ntabwo muzi nabajije uyu mama twari twicaranye ndamwanga ngo uyu mama uri kunezerwa nuwa hehe Arambwira ngo ni wigoma Je nateguye gutanga amadolari 100 mutangiye 50 nabonye ari kunezerwa nk'utakiri mwisiwe Kandi impamvu bambwiye ngo nta mugabo afite Ayo mafaranga yari gutanga uyu munsi ngenda yatanze 50 nanjye nzitangira 50 Kwitarike 5 ayo mafaranga muzayambaze nzayatanga Kasi saro zibarikiwe Kasi saro go Nanje ngiye gutanga amafaranga Ariko nje nabasabye indirimbo bayinyimye Nanze mubare None kubera kuko nabasabye indirimbo bakayinyima ndabaha kanyana turayiririmba indirimbo mukandi kanya ni muzani faranga ziruzuye muri mwebwe no murisha uriya mama yatambye neza wabaye kuri indirimbo zasohora ikigare ejo bundi ngo tabe haleluya nashukuru mungu kwa nalipatia wakati ya kuwa tena kwa mwana nyie mimi nashukuru sana na mimi sana niliona katuma video juu ya ile eglise niliwahi ombea ndani sikia roho yangu inachafuka sana basi na mie juu ya kusutenir kujenga eglise ya kwa oncle na mimi ndatoa 60,000 francs Kolere rure manga baga fokushesi ibindu bi Ana yubagire kotwe tulibo kure Ukengere abinyu bo mukakulanwa bangalo ziziko nabo Haleluya Haleluya Nanje kugiti cyanje ejo mu gitondo nzatanga ibihumbi 10 kuri mobile money ya pasteri hanyuma iyi ni envelope ya korale Eshadai
kuri kw'Imana Imana yaremye abere umuntu utozamukana amaturo ubakira urusenge Biro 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 Yes ashimwe kubwo gushigikira umurimo w'Imana zatanga amadorari 50 Nuko ikindi usubirayo nzaguhinda 50 kugira ngo nushika mu rugo Daniel nabo babone amata Yada ni mwihute kugira ngo abantu tuze tuze gusenga tusengera ba Siku ya jua kama ndivyo yalivyo Mpaka roho abagabo uhere kuri mwabo bose ni inshuti zanje nabagabo basaba kurema okay nanye ndabanza gutanga pole kuri gerizo mwahuye n'ibazo twabasura kuri ubwo ushikira umurimo w'Imana murimo tuzabashakira idolari 200 tuweti icyanya ibiye byagenda bitaka kigaluka ayishide tango yini nenye ayishide tango nenye data yesi zina ryawe rikomerwa kagasha yesi zina ryawe rikwandiwa kaburi umuyivuge rurema witu ukatulanga umuyivuge kumikolo Korera yo misore papa nangai Yesu ashimwe ahimbaso nanje mbere yo kuvuga ndashima imana nabonye mabrariaria wakane mu gitondo twari mu mazi none tugeze ahantu harangiza mu bibogobogo umvangiza kayinda cyane kubera nyine uriya muhanda murabizi namukundo wagenze ariko kuba imana yarabaye natwe katugezana amahoro ndayishimye cyane bari tuje gutarama nk'ibisanzwe ntitwari tuzi ko kuye gahunda ihari ariko nanjye ejo bazaza imbere y'idolari 50 misore mitabana muyishe misore minyere muyishe Tumuyivuge rurema witu ukaturema Tumuyivuge kumikolo akatukorera yo Hezekia Hezekia Natanga ibihumbi 10 ngo baratanze kongera ndi bitangiye none bena na Ezekiel imana yaramuje yame ni uburiro watse nda makuru mu hamu bimenya ndamukiriza umuntu aho ngaho mubwira ngo icumi ba nico uzasaru panacho mtu ndicho atakachovuna Ezekia Ezekia linganya makambo ye nyumba yawe ukuboga fwa utagakira linganya magambo ge nyumba yawe mukuboga fwa utagakira uyo ari mwami Ezekia yokawirwa koko icanya ari lwaziri ari kolobupwa ninde umukabo dola dola
ganyira anadata yerurema yoyo kengera ariamisha gonga kukonera bwana sifiwe sana ainidiwe mukozi wa mile imana ihumugisha uyu mama agitangira gukora numvise mwo kuguma kumbwira ngo vuga 50 kandi ntabwo byanyoroheraga ariko imana ishimwe ko ari nziza bwana sifiwe nubwo yabivuze sino basha kwihangana haleluya kunda gukorera Yesu buriya abantu hari abantu bazabitinya igihumbi n'amafaranga utu nubwo yabangahe na ifaranga ariko gusa ntukemere ko murimo w'Imana usigara kuko umugisha ntuzo usengerwa umugisha uzukorerwa sinzi ko mwumvisha aho kantu ntanze isima zibiri imifuka reka mbabwire amakuru ubwo abadamu batangiye guhaguruka ibintu byarangiye ukabona ukoze umushinga abadamu ndibaze nabana ndibaze nimba uvuka mu kajembo kwa muta isa shimwe nange ntanze $20,000 so kwezi kwa mbere nzotanga 50,000 muri chanwa so ako azatanga 50,000 abakobwa ko kutaratanga ari turotanga rikamarizana umugabo vuba vuba ayo makuru musamu yamenya ya mbonye shuti ya jiri hari haru nuko nuko ta nange kumugisha ko kwezi nzatanga 10,000 nange nago ndi ndatangira mama uyu nguyu 10,000 je wasinza amazina yabo ni mutandika birabareba ndi hano gusa kugukoresha igikorwa ninde wundi umugabo witwa Bishop Karegeya wa Jamari muzukuru wa Sehumja twaravuganye turavuga ngo ibintu byose dukorera Imana ngabantu bazafa Imana itugirira neza ku muzehe yavuze hano engineer nakase muri ofisi ndahandi koneze simvuze ibindi kurya yavuze naranezerewe kandi umuntu w'umugabo avuze ngo undi mugabo yaranezerewe nuko murumvise vuze ikinyabupfura uko murumvise umuntu nakurusha gukorera Imana ukabona umuntu akurusha gukorera Imana aza korera Imana ntimusangane umugisha kuva ndangiye gukorera Imana umwana wanje asomesha umwe abamwigishije pendeze ukora muri banki n'abanyamerika undi ugiye kurangiza nawe n'abanyamerika umuhungu wo mu bibogobo abandi bose nabashize ku mashuri jawe ndi umuhinzi ndi umuntu uririmba sohora indirimbo mfite chano yanje mfite urusengero mfite n'imodoka mfite na moto imirimo ikinjiza umugore agacuruza ibitenge hano hakinjira aha hakinjira n'aha hakinjira ni muzani faranga hakirikare $400,000 by'idolari ntibirage ntibirage rakabisa ni $400 ntibavuze byinshi bine jenje butse terasa jenje butse terasa ndayatanga arayishu wabivuganye mu mugoro aha je ndaza kuvuga nyuma ndavuga ya jejebutse nuko haleluya nange utanda imana izagweza abahungu aba bavuga ije nduru ngo yiwe ayiwe gute nimushaka kubyara yoho murashaka abayinde bakomeze bajana utuzi kuzageza impande ivuze
imana iguha umugisha uzibyara abahungu batanu umwe azabe dokiteri undi azabe injeniyeri undi azabe umupilote w'indege undi azabe reve nanjye mu ishoho ku kwezi nzatanga ibihumbi mirongo itatu mirongo itatu uko abagabo basabane uko ninde wundi inyuma zamura ukuboko ngo ubone ni wowe bazane mobile money nshyireho ibihumbi icumi bazane mobile money muyitange mutange inamba neza sitaza kuyoba iyo zigiye ndizasubira kugaruka ndewe Reverend Sanderson. Hallelujah. Hallelujah. Naje ntaratanga ifaranga reka manze nshime Imana kuko umugisha watashe hano iwacu. Atanga idorari mirongo itanu. Eh, Pastor. Uriya musajya wa Katoli. We bare. Nzatanga ibihumbi makumyabiri. Uwazanye kashe igiseke ngiki hano ikindi ngiki tangire tumanuke tuyashiremo ntugende utakoze kubwe kweneza ibihumbi hafi ka bitandatu uzo wirekura niho haba igisubizo amen natwe fabi yacu tuzatanga 50 mili 50 mili kubwo bose bazavugira muri suplano bazavugira sekandi ninde wundi ufite kashe dore igiseke ngiki hano wasize kuri banki nta kibazo mwimaji oyo twarataramanye rwamagana kiri umukobwa turamusengera ijuru riratabara yamara ivuga ngo agiye kubaka arubaka ijuru rimuheza n'ifaranga abakobwa bi eh aburu kutanga ifaranga nta kwizura itakugiri magana abiri y'amanyarwanda y'amadolari uba mu idolari magana abiri azi kuri uyu imana izaguheza impanga nibyo byiza tubahunga ba sanga abo bakobwa nuko yeme ufite kashe butangire kuzana inoti ya bitanu icumi bibiri igihumbi izana hano ni amahoro ya Yesu Kristo uramanuka muri iriya ranje uramanuka hano wihute kandi uzamura ukuboko nababwiye ngo naragiye inka nigeze guhiga nagaza niruka nakinye umupira nagaza funga defense nta muntu watambukaga nuko nakinye nyine mu cyaro ariko nje gukinira mu mijyi ku muhungu warawe matega manarije ifaranga ariko nyine tugira maritari yo mu cyaro buryo cyaro mwanyuma ni cyiza undi mwanya saki duhombe vise ok ninde wundi nari mbabwiye karegeya musiga mu nzira ifaranga zije noneho imana idukubitiramo ubu yabaye bishop ejo bundi yamabona visa ari muri canada yarambwiye tewe dukora ibintu bibiri dusenge cyane ariko ushaka ifaranga cyane amakuru yose ari abantu bose baba mu gushaka ifaranga gusa nabibabwiye nubona umuntu akurusha ifaranga muzane ifaranga awundi za ndirimbo basabye kugira ngo baziririmbe arundi awundi abazanye kashe rero igihumbi ibihumbi bibiri bitanu karimo arundi wawumva umutima wiwe waterwa no gukora uraho biro pastor sowe pastor reka kuramutse barataramanisha ni shuti yashya sinarizeho nango ngira ngo wagiye muri amerika
You are very smart. Eh? Pastor Shamunyanya na warambwiye ngo aratanga idolari 100. Sante sana. Nuko mama, nuko mukomeze mutane. Imana ikugirira neza, icyo ushaka kukibona. Ni muzana. Faranga abafite kashe mu, tureke gutanga amafaranga simake. Ukora ubikunze maze wirebe. Ndunda y'umucunguzi wanje iryo zina Shemas, gwinon, wewe akazi. Nta muntu uzukorera Imana ngo uceceke ku buzima bwiwe. Nubwo buzima tubamo bwo gukorera Imana nubwo. Hallelujah. Vami uru mukabo ama abakobwa nabo ni bo bagusengera nuko data reka gusanga kuri Francis nuko data nanje nzatanga idolari 10 mu gitondo urakoze cyane eko barandiye bagaseka kumaze museka aho gufunga isura mwoseka data we ay shana kata kamaze ngobe ngo shuti yaje yarayanandike bahuriye zakitengera hariya hirya kazi kima ngahita nzatanga ibihumbi 200 by'amanyakenya ibihumbi 200 by'amanyakenya Agoruka nongera nguhobe Uzabe docteur Ko musetse Aba babaye bo ndiba Uzamuba Sejo bundu za buri America wa mawiga kakakaka Umanuke hano ubake hospital hari hakurya Ninde wundi Inuko muje gitanda mba ndajyamye birarangiye nagiye mu kiriya hantu ngongere mu rugo ndirambika ngo ndaza biba birarangiye ariko Imana imbabarize amwe nibyo ndamayize nubwo yatangaga sinarekaga azantangira ahantu hose ageze niko bimeze ni inshuti yanje ni umuhungu wanjeje buzi ndamukurikira iyo tuvuze cyo azavuga data nukuri Imana imuheze umugisha Imana imuhe umugisha ndamayize arankunda cyane arankunda bitarabaho iyo umuntu avuze ngo aragutangira ifaranga abagukunda siko kuri kandi nubwo yatangaga twari tubizi n'umugore ngo yatanga tukayishura sibyo nubwo ntaza yayatangaga nubu nyine naje kumufatagura ngo aje mu rugo aje kujya nimubanjaje mukandi niwanje ajya none mukandi hamwe nibyo nubundi natagombaga gutanga amafaranga kuri Gerezo Desame kuko basenyewe n'andi basenye twarahatanze hari haruguru naho twarahatanze naho tugomba kubafasha n'ukuri Imana ibagire neza zabaye zidolari 300 Imana ibaye zimwe n'umugabo Banyabyinshi ni umugabo no mu Banyafurika akira ukuboko sino kuvuga kugira ati yazane tuyajane none nari mvuze ijana
uvuze 200 300 no kuvuga ngo ayo nyine 300 ari uzishura no ndamayizu kuyankuye iri koti njyambaye rimwe ndari muhaye ni pantalo yayo iri koti ndari muhaye niko nababwiye rifite pantalo njyambaye rimwe ariko kubera kumukunda kuko noja kuyagura ejo notinda bigatinda bujya gufashanya ntagisa nabyo umuntu aza gukunda akabuka buru natekereje none twaragabiranye nijoro ndataha nari namusanzano ndavuga wese nzosubire mu gabiri nka kabiri nzosubire mugirire gute ndatekereza ikintu nzomukorera kirandenga yageze ibukava aravuga abwira abantu aramvuga ngo agere igoma hano hari abayobozi aramvuga urumva none nidutaha nitugera mu rugo aratwara rino koti ni mugoro nimba bikunda ni nkatura y'umweza n'umugore murakoze bana mungu alimtuma yona wende Ninewi ukapaze sauti bata ya siku 40 Ninewi itaangamia wito kwa Samueli mwana wa Elukana ulitokana na mama yake Ana mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto Baba Mungu tengeneza njia Baba Mungu tengeneza njia Baba Mungu tengeneza njia Baba Mungu tengeneza njia Baba tengeneza njia Baba Mungu tengeneza njia umugabo wa Vestine nawe ngo azatanga sa ero baba mungu tengeneza njia baba mungu tengeneza njia Thank you.
abantu ntibararirimba ese ndirimba wavuze wasabye niyi niye ndirimba ivuga gute zambe munene zambe munene zambe munene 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 zambe zambe nanga susu sazanite nimusi nibatambuke ariko twatubakira na gasirimba subiza musha Let's